Ninde wabwiye ko kubyibuha ari bibi? Benshi bazi ko iyo ubyibushye uba watangiye kumera nabi, kubyibuha ari ikibazo. Gusa reka tugaruke ku myaka ya kera, aho abantu bari batunzwe no guhiga. Iyo wabaga ubyibushye wabashaga kubaho igihe kirekire, wabashaga kubaho muri cya gihe cy'inzara. Kugira ibinure binini byabashaga kuba byagufasha utazahazwa n'inzara, ndetse ukabasha no kubaho mu bihe by'ubukonje, kuko abantu bafite ibinure binini babasha kuba barekura ubushyuhe muri cya gihe cy'ubukonje ugereranyije n'abantu bananutse. No muri cya gihe cya accident, umuntu munini aba afite amahirwe yo kudakomereka ugereranyije n'umuntu unanutse. Usanga hano muri Afurika bazi ko iyo umuntu abyibushye biba bizwi ko afite amagara mazima, ari umukire yishoboye, ugereranyije n'uwunanutse, kuko ku bantu bananutse baba bumva yuko ari ubukene cyangwa arwaye. Ugereranyije n'imyaka 50 ishize, biba ntibyari ikibazo, kuko urebye aho isi igeze ubu ngubu uba uvuga ko bafite ikibazo. Kandi abantu bagombaga gukora imirimo y'amaboko kugira ngo babone ibyo kurya baramuke. Umuntu wabashaga kuba abyibushye yabaga afite ubushobozi, yabaga ari umuntu ukize. Aho kurya indyo mbi, abantu bakoraga imirimo y'amaboko, bagenda ibirometero byinshi, bakora imirimo myinshi ivunanye, bityo rero bagatwika ibinure, ugasanga imibereho yabo idatuma ibemerera kuba babyibuha. Kubyibuha byahindutse ikibazo ubwo inganda zazaga, ibyo kurya bikaboneka ku bwinshi, imirimo ikahabwa inganda, kandi bakarya ibiryo byuzuye ibinure ndetse n'amasukari menshi. Ibyo bituma imibiri yabo ibyibuha cyane kubera ibiryo bayiha ifite amasukari menshi, kandi imibiri yabo ifite intege nkeya, bityo bigatuma ubyibuha kandi ndetse imibiri idakoreshwa. Ibyo bituma imibiri yabo igira ikibazo cyo kurwara diyabete kubera amasukari menshi, gusinzira nabi, imitima, ndetse bigatuma sosiyete ibacira urubanza. Kuva mu myaka ibihumbi ishize, kubyibuha ntibyari ikibazo, kugeza aho haje imibereho y'iterambere, tugakurikira imico y'amahanga, tugasingiza kunanuka. Ubu buri muntu wese ashaka taille française. Kurya ibyo kurya byangiza umubiri bifata nk'ibisanzwe, ariko kubyibuha akaba ari byo byitwa ikibazo. Iki ni cyo gihe kugira ngo dufate igisubizo cya nyacyo, dushake igisubizo cya nyacyo. Nurya ibyo kurya bituma ubyibuha atari ko umubiri wawe uteye, bizaba ari ikibazo, ariko nubyibuha kubera ko ariko umubiri wawe uteye, uzaba ufite umubiri wo kubyibuha, nta kibazo wagira. Nicyo gihe cyo gukoresha imibiri yacu, tukayikoresha siporo, tukagira ubuzima bwiza, ndetse kwirinda indwara ziterwa n'umubyibuho ukabije. Wakoze kunkurikira, njye yari Arsene UK. Wibuke gukora subscribe.